Hanyuma umugu umaze gutuma umunyamakuru inkuru arayikohereje akiriyo. So inkuru ayimpereza akiriyo mpita nyikora. Mu kuyikora nshaka ikintu cyatandukanaho bitewe n'uko nari nzi ko hari abandi bari kuyifata. Nshaka ikintu cyatandukaniraho twatandukaniraho nabo. Ndamanuka njya gufata highway. Kugira ngo inkuru mfate umuntu ari kuva ahantu runaka nongeremo na highway. Urumva ko nari nshize mu kintu gihindutse mu nkuru. So inkuru icyo gihe iranazamuka cyane. Ndatekereza mu masaha arindwi yari imaze kugira 2500. Mu masaha arindwi urumva nayishyizeho ari nijoro ibyuka mu gitondo nayishyizeho nka saa narangije kuyikora saa tanu z'ijoro mbyutse mu gitondo nsanga yagize 2500. So noneho abantu bira babandi bari bafashe ya nkuru noneho bo bambeshye ko amakuru nakiri. Bambeshye ko iyo show yari yateguwe ko bashyizemo amafaranga ko ariyo mpamvu byabababaje. Kumva barashoye amafaranga mu kintu runaka noneho nkaba nafashe inkuru inkuru ikagira views nyinshi bo bafite views nkeye. Birabababaza rero noneho gugu inyereka abantu babikoze mbabajije nsanga bakoze inama bamaze gukora inama noneho ngo banenga wa munyamakuru wampaye inkuru. Yego. Yego. Ubundi se kuki abo bantu bakoze inama kandi umunyamakuru wari wamutumye? So umunyamakuru arabakorera ubu ngo. Yego. Abarakorana mbese. Ngo icyo gihe yaragukoreraga? Oya ntago yankoreraga. Ni kwa kundi dufatanya. Urabona hano turazamurana muri rusange no kugira ngo bamumenye nuko nakundaga kumukoresha ibiganiro kuri Voice TV show. Okay. Yes. So ubwo urumva ngo icyo gihe namwitse nka double agent urumva ngo yarakubera yes nawe yakubera yes ako twe nta masezerano twa dufitanye na masezerano mwe mufite gusa nuko twa dufitanye umubano. Yes icyo kintu kimara ukibona se wigeze ukimubaza ngo wumve? Yes na kuko bampereje abantu babikoze sanga nawe ari muri iyo team ndamuhamagara arambwira ati we ntago akora muri technique yabo. So ambwiye ko adakora muri technique yabo mpamagaro w'umukuriye tena na wambwira ko hari undi ubikora nawe nta ruhare arambwira ati muri abavandimwe nta ruhare twari kugira ngo tubakurireho cano yanyu tuzi n'akamaro imaze. Yes hanyuma none uwo munyamakuru we nta buryo wigeze na umwegera ngo urebe ko ashaka kuya kuvugana na technicien. So mu byukuri rero buriya ikintu kibaho gikomeye cyane iyo wakorewe ikosa kandi uzi ko ari ikosa wakorewe umutima wo kwakira guhura n'uwo gukoreye ikosa biragorana cyane. Ahubwo icyo twihutiye ni iki ni ugusobanurira gugu ikibazo cyabaye. Reka ngusuze nundi kandi ngo ikazo yasemo kugenda bana natwe mu biganiro bigenda bitandukanye ndetse n'izindi gahunda zigenda zitandukanye kuri Big Mind TV. Ndagushimiye ariko kandi nanone ngo ikaze kuri Big Mind TV aho waboherereye hose yaba muri Amerika cyangwa se no hirya no hino ya Amerika ngo ikaze kuri Big Mind TV nk'ibisanzwe nubundi ngende mishake nk'ibisanzwe nundi kuri Big Mind TV urabizi ntago mani ngenyine nonde mandi kumwe n'abantu bagenda batandukanye bafite byinshi cyane bagiye kuganiriza ugenda ngo kwirwa ni inama ndetse n'ibindi bitekerezo byinshi abagenda bafite nakwibonera kuri screen yawe umuntu uri imbere yawe umutumirwa wacu ntekereza abantu baramuzi cyane ariko ntabwo ndibuze kumuvuga hari ubundi ndagira mbanze ngusuhuze umwaka mushya. Umwaka mushya muhere kuri twese n'abakunzi ba Big Mind TV. Murakoze cyane amakuru yanyu. Amakuru ni meza. Yego. Ya turashimye Imana. Ni byiza cyane. Yeah. Aha ngaha ndi ni muri Michigan. Yego. Grand Rapids. Yego. Hakonje kubi. Wihabeshya. Hakonje kubi urubura hanze rwabaye urubura. Nago Michigan ikonja. Michigan nayijemo nturutse mu yindi state. Nicyo gituma nzi ama state akonja kurusha Michigan. Shobora kuba nta yindi wagiye midakonja. Njyewe nza ama state menshi cyane. Ya mbere yuko nzi nimukira Michigan hari ahandi hantu natuye. Nicyo gituma kumbwira mu Michigan harakonja ubu habeshye.
Yenda ubwo kubera ko abantu batari kubireba bashaka kwibwira ngo nibyo ariko nzi neza yuko turamutse dusohoye kamera hanze bakareba uburyo ikirere cyafatanye n'isi niho babyemera neza. So harera yego n'amasimbi gusa hameze neza yego. Ikaze nanone kuri Big Man TV. Ya murakoze cyane. Amazina yanjye ni Joshua Ngabo Innocent. Irizwi cyane ni Joshua Innocent kuri Voice TV show. Yego. Yego. Innocent Joshua. Simpamye nda ku muntu yumvise iryo zina ahita abikurura neza. Yeah, Joshua ni muntu ki? So Joshua ndi umugabo wubatse. Rukubona hano ko ariza habu bimeze neza. Ndikubona na amafaranga ariko rutoke. Ana amafaranga. Ina amafaranga kabisa. Ikindi ndubatse mfite abana bane, abahungu babiri n'abakobwa babiri. Mugisha cyane. Ni very blessing. Kuko burya mu muryango wacu iyo umudamu akubyariye ibitsina byombi aba ari umugisha ukomeye cyane. Cyane. Yego. Hanyuma rero wabyumvise ko umuntu tugiye kuba tuganira ni Innocent, ni Joshua, ni Ngabo, ayo mazina yose naye. Nayanjye. Ngira ngo nkwibutse yuko uramutse ukeneye kugira uruhare muri kino kiganiro n'ubundi ni ukujya aho twandikira comment, ukatwandikira comment hanyuma tukagenda tubibanamo neza cyane. Ari nako kandi nkwibutsa yuko NND African Food Market n'ubundi ni bo bonyine bashobora kuba bagufasha kugira ngo n'ubundi amagara yawe agenda abungabungwa, ugenda ubona indyo yuzuye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Joshua, ubundi ngira ngo utagashyizemo Food Market. None ntagashyiramo. Ubundi bakeneye kubaho. Bafite ibihe byo kurya. Kwa banze ko bafite byinjira. Nibyo. Numva ngo ni ahantu ushobora kugera ugataha unyuzwe. Nibyo. Pe. Okay. Numva ngo yes. Ni rya soko bakubwira ngo ni imbera byombi. Cyangwa si imbera byose. Ribarizwa. Ribarizwa Kentucky, Lexington. Wow. Ni ingera Kentucky rwose. Abanya Kentucky muzangeze muri iryo soko nshaka kurigera. Evan. Nanjye ubwanjye ntago nabura ko kugezayo. Urakoze cyane. Hanyuma yenda turaza kuba twaganira cyane cyane ku buryo washinze Voice TV na bagenzi bawe cyase nibara wenyine uraza kutubwira. Yego. Nutundi. Yego. Turaza no kuganira ariko ku kintu nabashije kumvaho n'amatwi yanjye nanacyumvise kuri TV yawe. Yego. Muvuga yuko TV nayo byagizwe kigashyirwa hasi akona ko turaza ukagarukaho. Yego. Ariko yenda tugeka duhere no imvona imvano ku kimwahisemo gushinga Voice TV byatangiye ryari n'ibindi nk'ibyo. So Voice TV show yatangiye 2014 aho impamvu twayishinze akenshi yatangiye zamura ibikorwa by'ama churches. Ya nimvuga church kuko ansengera mu itorero ry'Abadventiste. Nagize ishyaka ryo kugira ngo bitewe nuko hano muri Amerika 2014 insengero muri Amerika z'abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda zari nkeya. Noneho ngira igitekerezo cyo kuvuga ati nshinze channel noneho abantu bari mu yandi ma state badafite amahirwe yo kugira aho basengera noneho bakajya bakurikirana ibyigisho kuri channel byazamura cyangwa byakura mu bwigunge abantu bari mu yandi ma state. Yego. Naho ngaho igitekerezo cyavuye. Igitekerezo kiba kiraje mushinze Voice TV. Yes. Twashinze Last Voice. Noneho yabaye Voice TV show muri 2019 2019 niho yabaye Voice TV show. So ariko none. So na mateka akomeye cyane kuko twakoresheje ikiganiro umuntu yaraduhamagaye nkuko abantu babahamagara ngo muze mudukoreshe ibiganiro kuko umuntu wese uguhamagaye cyangwa umuntu ubona afite contents yazamura community cyangwa ufite igitekerezo cyatuma mind ya community igira kihindukaho umuntu aduhamagaye ariko yarafite dread noneho tumukoresheje ikiganiro churches twasengeragamo irakomprening iravuga ngo dusigaye dukoresha ibiganiro abantu bameze ukuntu noneho nka staff turicara
turavuga ati rero bitewe nuko last voice ibihengamiye ku itorero kandi mudu bari baradufashemo kwari kuzamura amachurches ahubwo reka tube open kuri buri muntu wese yego so kuri gospel mbese ibintu bitandukanye inkuru zitandukanye kuko abarajya kuyisura baze kureba adushyiraho ibintu bitandukanye so noneho 2019 niho twafashe uwo mwanzuro tumaze kubona ko icyo kibazo kibaye ihita yitwa Voice TV Show urumva dukuraho last yes mukimara kubikora mukurikije urwego mwabishakagamo mugakurikiza uburyo abantu mugenera ibikorwa mwari mu byiteze ibyo bintu bihura bite so twatakaje abantu bamwe ariko twunguka abandi yego kuko twatakaje babandi bo mu rusengero bumva ko hajyaho ibikorwa by'urusengero gusa ariko noneho twunguka abantu muri rusange kandi niyo yari goreze yacu niyo yari imihigo yacu yo kuzamura imitekerereze ya community ya naringize ngo bisa nakano nsa naho ndi kwigenda buryangira amatwi mani najya genda yumva yenda nibitari ngombwa hari ahantu naciye numva abantu bamwe bavuga yuko ngo insengero hano cyane cyane nko rusengero rw'abadivantiste ngo usanga bese naho biri too much bisobanuye cyane niba navuga ngo hashobora kugiraho nubwo hazama amashyari kandi ari mu nsengero nagizwe nako kantu karabiteye so wenda mwebwe ni mwebwe muzi mvune z'aba bantu bakuba bahagarariye amacano ariko noneho no mu rusengero ngiye mfata amashusho yo mu rusengero ndabyibuka 2016 2017 abantu barantutse cyane bitewe nuko muri community yacu umuntu kugushyira kamera imbere akaza kwibona kuri televiziyo ni ikintu gikomeye cyane noneho nk'aba bakecuru abasaza bageze mu zabukuru kwibona kuri televiziyo ni ikintu gikomeye cyane so noneho hari imitekerereze imwe n'imwe ivuga ati umanzu nsaba uburenganzira ntabwo nshaka kwibona so ubu ngubu 2019 buri hari ibintu corona yazanye corona hari ikintu yazanye gikomeye cyane yazanye gutuma kamera abantu bayitinyuka yego rukubyumva bitewe nuko insengero barazifunze kamera ibona isoko batangira kuyabasengera kuma kamera kuri YouTube noneho kamera babona agaciro kayo yego yana ni icyo ngicyo nabivugaho yego numva ngo impamvu yende icyo nayimvuze numva ngo nyine nagendaga bingo mu matwi bavuga yuko ngo yewe niyo baye ngombwa ngo hari ukuntu muyamwigomora mu rusengero nk'umuntu wari umuyobozi mukabwa mu TikTok nyorosha so mu itoro ry'abadvantista ako kavuyo ntago kajya kabamo ntago kajya kabamo nabaye umwanditsi w'itorero hafi imyaka 3 hafi 4 ako kavuyo mu badive ntago kajya kabamo nuwakazana n'umuntu ku giti cye ako ntago ari itorero muri rusange ya ubwo ndabyumvikana yenda ko yenda byabivuga ko yenda mu yandi madini mutasengiye mu hari so byashoboka yego byashoboka icyo navuga kuri icyo ngiye kubyerekeranye n'amadini nshaka no gukebura nk'abantu wenda baturuka muri Afrika kuko ngiye n'akazi kanjye gasanzwe nkora mu by'impunzi so hari abantu baturuka muri Afrika barabeshwe ko nugera muri Amerika ushobora gushinga idini ikabesa bikarya ukabona amafaranga ukabaho noneho yageze hano ntago ndaza gufatanya nawe ahubwo ningera hano ndazana mind yo gufungura church so ni icyo kibazo nzi kiba mu matoro y'aba Pentecote ako mu badive ako kavuyo niyo kazanye usanga bikugoye cyane yego ya ntago ari kuburanira madini ni icyo gitekerezo mbifiteho birumvikana yes hanyuma noneho dukomeje tugeze noneho muri cyagice cyo kumva yuko cano noneho yagize irya yaca no mwavunikiye bya bindi mwabwiraga ba mwasezeranyaga abaturage bimwe mwasezeranyaga abakunzi banyu birangira cano yanyivuyeho cyano rero urumva impamvu yari igiyeho ubundi hano dufite impunzi nyinshi muri Michigan ndatekereza muri Amerika yose ari twebwe dufite abantu benshi cyane yego so kandi abo bantu benshi kubahereza amakuru guhamagara umuntu ku giti cye biragorana cyane ariko ukoresheje social media ukajya kuri Instagram ngapostinga ikintu abantu bahita bagisoma yego rimwe na rimwe nyamvuga ati nk'abantu hari gihe mpostinze ikintu kuri stati yanjye ya WhatsApp
nkabona nk'abantu 500 mu isaha barakibonye nkavuga ati hano uhanyujije ubutumwa runaka bwakwakirwa n'abantu benshi ya so noneho twarabyutse kuko urumva Voice TV show icyo yari ibereyeho kwari kugira ngo itange resources cyangwa irangira abantu bakuru ubufasha ko hari abantu bagira ibibazo byinshi ara bibazo byo muri police hari ibibazo by'ubuzima busanzwe ni yo papase twagendeyeho yo kugira ngo tujye tunyuzaho ubutumwa noneho ubutumwa bufasha abantu saba Michigan ahubwo no mu Rwanda dukora mu Burundi Tanzania mbese urumva niba tugiye mu rwego rwa business turayafata ibihugu byose yego ko business ntago yigira umupaka so noneho ngaruke noneho urumva nani ndi kukubwira goals za Voice TV show noneho twarabyutse byutse nsanga chano yagiye kera chano bayifunze nka saa 10 z'ijoro mbibona saa 11 na 40 yego so ngiye kureba nsanga chano yagiye kandi noneho icyo nshimira Imana nuko Imana yadufashije ako kanya guguye hise duhereza abantu babikoze so amazina niki n'impamvu babikoze so muri iyo impamvu babikoze nari nyize wenda urambaza ngo ni iyihe birumvikana ntawe uzabura kubikubaza so nabakunzi bacu buri hari ikintu kijya kibaho mishake buriya nitutongera urukundo Yesu asubira mu ijuru nakubwiye ndo mu Kristo Yesu asubira mu ijuru impamvu yarazi ku rukundo ruzaba rukeya yewukije abigishwa baro ati mukundane mbasigiye amategeko ariko itegeko rutirindi ni urukundo so nani cyo gituma nitutongera urukundo ntitwayeze mu mahanga turi muri Amerika tumeze neza turahembwa tukabona amafaranga ako nitutongera urukundo nta extended tuzageraho yego hanyuma na cano bayitwaye ku mpamvuzi so ku mpamvu nse ngiye kuyikubwira natumye umunyamakuru mu ntara yanyu ya Kentucky yego hanyuma umugumaze gutuma umunyamakuru inkuru arayikohereje akiriyo so inkuru ayempereza akiriyo mpita nyikora mu kuyikora anshaka ikintu cyatandukanaho bitewe nuko narinzi ko hari abandi bari kuyifata nshaka ikintu cyatandukaniraho twatandukaniraho nabo ndamanuka njya gufata highway kugira ngo inkuru mfate umuntu ari kuva ahantu runaka nongeremo na highway urumva ko nari nshize mu kintu gihindutse mu nkuru so inkuru icyo gihe iranazamuka cyane ndatekereza mu masaha 7 yari maze kugira 2500 mu masaha 7 urumva nayishyizeho ari nijoro ibyuka mu gitondo nayishyizeho nka narangije kuyikora saa 5 z'ijoro mbyutse mu gitondo nsanga yagize 2500 so noneho abantu bira babandi bari bafashe ya nkuru noneho bo bambeshye ko amakuru nakiri bambeshye ko iyo show yari yateguwe ko bashyizemo amafaranga ko ariyo mpamvu byababaje kumva barashoye amafaranga mu kintu runaka noneho nkaba nafashe inkuru ikagira views nyinshi bo bafite views nkeye birabababaza rero noneho gugu inyereka abantu babikoze mbabajije nsanga bakoze inama bamaze gukora inama noneho ngo banenga wa munyamakuru wampaye inkuru yego ubundi se kuki abo bantu bakoze inama kandi umunyamakuru wawe wamutumye so umunyamakuru arabakorera ubu ngo yego abarakorana mbese ngo icyo gihe yaragukoreraga oya ntago yankoreraga ni kwa kundi dufatanya urabona hano turazamurana muri rusange no kugira ngo bamumenye nuko nakundaga kumukoresha ibiganiro kuri Voice TV show okay yes so ubwo nduva ngo icyo gihe namwita nka double agent uvuga ngo yarakubera yes nawe yakubera yes ako twe nta masezerano twadufitanye na masezerano mwe mufite gusa nuko twadufitanye umubano yes icyo kintu kimara ukibona se bigeze ukimubaza ngo wumve yes na kuko bampereje abantu babikoze sanga nawe ari muri iyo team ndamuhamagara arambira ati we ntago akora muri technique yabo so ambwiye ko adakora muri technique yabo mpamagara uwumukuriye tena na wambwira ko hari undi ubikora nawe ntaruhare
arambwiye ati muri abavandimwe nta ruhare twari kugira ngo tubakurireho cano yanyu tuzi nakamara imaze yes hanyuma none umunyamakuru we nta buryo wegeze na umwegera ngo rebe ko ashaka kuyakuvugana na technicien so mu byukuri rero buri ikintu kibaho gikomeye cyane yo wakorewe ikosa kandi ziko ari ikosa wakorewe umutima wo kwakira guhura n'uwo gukoreye ikosa biragorana cyane ahubwo icyo twihutiye n'iki ni ugusobanurira gugu ikibazo cyabaye none tubabwira n'impamvu byabaye kuko batubajije impamvu kuko abantu bo bareze bavuga ko contents dukoresha zose ari izabo so nicyo kintu ro cyabayeho none twebwe tujya gusobanura twerekana buri kimwe cyose mu buryo contents dukoresha ari izacu bwite yego hanyuma noneho kugira ngo yaca nigaruke noneho so bundi bari baduhaye 2 weeks noneho batwehereje details ukuntu biri bugenda tutabona ibisobanuro so baduhaye amasaha 28 mu masaha 28 ntago bakabonye ibisobanuro n'umwanya no kurakara akababara uba wagize so noneho mu minsi ibiri bari bavuze ko tugomba gutanga ubusobanuro bwose so noneho after 2 days niho batubwiye ngo ubusobanuro twatanze buremewe urumva kese bari bakuturega ni kese yoroshye kumva ngo contents ngo muri gukoresha ngo zose niza mbese ni nkuko narega big mind ngo contents muri gukoresha zose niza voice tv show urumva nta ntago byapfa ya uretse ko era community ya ntuza ya YouTube nayo sinzi ntago hari ibintu nabonye ni bamanza kubyiga iyo bamanza kubyiga bari guhita babona ukuri ya ariko kuko bamwe niho bari gutangira abandi bamaze igihe urumva guturuka 2014 ngo abatangiye ubu ngo muri gukoresha contents zabo so urumva mutaraba barakoresha gicyo nicyo kibazo nyine yes hanyuma noneho ubwo mugize amahirwe cyane barebagaruriye abantu kugira ngo babyumve bigeze he so kugira ngo abantu babyumve barabavandimwe reka nubwo baduhemukiye ariko reka mbashimire so baratubabaje ariko nyuma yaho batweretse ko nabo baratubwiye ngo tubonane so umutima wo kwicarana nka gutya twicaye turawubura bitewe n'uko twari tubabaye dutekereza n'ibyo twakora so ariko nyuma aho twasubirijeho ama contents ewana badufashe gusharinga tukajya tubona bari gushishikariza abantu babo nyaboneka mukore subscribe nakabazo ka technique kabaye so icyo kintu ndakibashimiye kuko bagaragaje nubwo baduhemukiye bagaragaje ko nubundi nyuma y'ibibazo ubuvandimwe bushobora gukomeza ya icyo kintu cyo ndakibashimira nubwo baduhemukiye ntekeza ubundi abantu bakora kuri Papas Radio ni Tofa nge ntago mvuze ko ari Papas Radio kusa vuzone televiziyo muri kenta kisa kusa ko impamvu mbivuze hari ikiganiro we wasohoye ya ariko ntago niyeze mbavuga izina ariko wavuze umuntu bita Raj iryo zina nawe ntago niyeze muvuga navuze Gedeo ya no umutekinisi oh impamvu nge nabimbivuze gutyo abundi ntekeza muri kenta kya ma televiziyo ariyo nabiri so ni bura ni big mind tv ubwo ni twebwe niba atari twe twabikoze ubwo ni Papas Radio babikoze namwe muri yo yite baze kubyiyumvira kuko niba ashaka gushyira ukuri bazagushyire hanze ni njye nakubazaga kuko wavuze ni televiziyo muri Kentucky kandi muri Kentucky ni big mind tv ni Papas Radio ubwo niba atari Papas Radio nitwe kandi twebweho ntekereza ko ibyo nitwe ntitwabikoze kuko twe turi na timu nini cyane bigoranye kuva ngo wafatamo umwe akaba mu agent w'abantu babiri ubwo niba ari Papas Radio ubwo ni Tofa ni Raj na Gedeon nkuko wavuze ko Gedeon ni umutekinisi urabona buriya kuri Voice TV show hagize ikintu kiba kuri Big Man TV gitewe na Voice TV show burani nge byabazwa kuko ni nge umutekinisi wa Voice TV show yego so nanye nicyo gituma buriya mu kinyarwanda bavuga ngo zitukwamo nkuru umuntu wabikoze Siraj umuntu wabikoze Sitofa umuntu wabikoze ni uwo bita Gedeo ya ngo ni umurundi nta nubwo nshaka kumumenya niwe wabikoze
Wow, sini burari geze ugana na ngu mveni wala imamu kukia wikoze. So nagani ye na bari ya bahungu bakorana. So bambwira ko mbere yaho yuko bakuraho cano yacu bamanje gukora inama. Noneho bakanenga Raji waduhaye iyo nkuru. Bamaze kumunenga nayo makuru baheruka nabo babyutse basanga Voice TV show idahari. Urumva nicyo gituma navuze ngo zitukwamo nkuru. Umutekinisiye n'umuntu wa prodinga niwe muntu. Nibo bantu babikuriye birumvikana. Nicyo gituma nakubwiye ngo ndabashimira. Kuko nyuma yaho bro twagize feedback nziza. Kuko ikintu twasabaga Google ni ukudusubiza subscribers amasaha kugira ngo dukomeze duhembwe. So nibyo bintu twatakambaga. Ya ni cyo gituma mbabwira ngo ndabashimira kuko bamfashije bagafasha na team ya Voice TV show gusharinga kubwira abantu ngo ni ikibazo cya technique cyabayeho. Mukore subscribe. Ndabashimira cyane. Ni ibintu byiza. Umuntu yanabashimira wa mugani. Nta muntu udakora ikosa ariko hakuba hagaruka umutima ukumva yuko ibyo ntiwakoze atari byo abari sawa cyane. Hanyuma ubu ngubu urwego igezeho murabona abantu bagenda baza se bimeze bite? So urwego twari tugezeho ntago ari rwo turiho ubu ngubu. Turacyarwana no kuzamuka. So kugira ngo kuko ugiye kureba ushobora kuba warakoze subscribe ariko ugiye kureba ubu ngubu wasanga utarayikoze na nayishatse ndayibura ahubwo ya n'abantu rero reka tubashimire cyane. So nusanga utarakoze subscribe n'ubundi kanda karakazogera karaka ring kumutuku. So ntago ari ukutakoze subscribe ahubwo ni ikibazo cya technique cyagize ute cyabaye. Abantu bari birumvikana abantu barabyumva mu by'ukuri nkaba navuga nti abantu badukurikiye nyabona nibuze ko rakoze subscribe kuri Voice TV show n'ubundi ongera ujye wisure urebe nusanga kandi subscribe kiri mu ibara ry'umutuku nyabona ubanze kore subscribe hanyuma ujye ugenda n'ubundi ubona za nkuru ariko kandi niba ari n'ubwa mbere urebye Voice TV n'ukuri nyabona ntabwo aya makuru yagombye gucika ko bafite ibintu byiza cyane bakora n'ubundi nyarukira kuri Voice TV show ukore subscribe nyabona ugiye ukagukiraho inzogera kugira ngo n'ikigano bashyize ako kanya ujye uba uwa mbere kukigeraho. Ubu noneho tugenda tunagana ku musozo w'ikiganiro ndabona amasaha agenda turya isata burenge. Ni igiki ubu ngubu ushobora gusaba abantu bagukurikiye nonaha? So ikintu nasaba abadukurikiye n'ubundi nani cya kindi ni urukundo. Niba Bemind TV iri ahangaha ku bwa community. Yego. Niba Voice TV show irahangaha ku bwa community. Njye akenshi nkunda kubwira abantu nta mafaranga dukura muri ibi bintu. Urebye n'umwanya umuntu atakaza nta mafaranga umuntu akura muri ibi bintu. Ahubwo turahangaha kugira ngo tuzamure urwego rwa community yacu. Yego. Niba hari umuhanzi amenyekane tumutere inkunga. Dufite abana bafite talent nyinshi cyane. Ariko kugira aho kuzigaragariza usanga habura. Nicyo gituma turahangaha kugira ngo tubafashe. Turahangaha kugira ngo tuzamure urwego rwa community, imitekerereze ya community. Kuko byaba bigoranye cyane guturuka mu Rwanda ukaba ugifite mind yo mu Rwanda. Ukaba utazi ko wageze mu mahanga. Kuko hari abantu bameze ko. Yego. Ugakomeza gutekereza nka kwa kundi watekerezaga 2013. Urumva haciye imyaka igera mu 8. So noneho niba umwaka tugeze muri 2022. Fata mind ya 2022. Witangira kumbona mu ishusho ya 2014. Yego. Mbona mu ishusho y'ubu ngo. Ya 2022. So dufatanye kandi twongera urukundo. Ikindi nkunda kubwira abantu. Ugirira ishyari mugenzi wawe ugapfa mbere ye. Ni koko. Ugirisha ari mugenzi wawe ugakena. Kuko uzahanga amaso ibyo ndi gukora. None ukererwe gukora ibyawe. Yego. Dufatanye rero duteze imbere community yacu kandi duhindure mind. That's why hariho big mind. Exactly. Rumva tekereza cyane. Rumva hakabaho Voice TV show. Yego. Ni ijwi rya rubanda. Dufatanye rero duteze imbere community yacu tuve muri bya bitekerezo byo kumbona muri 2013 2014 mbona mu ishusho y'ubu ngubu. Kuko niba
ikintu cyiswe ngo ni umwaka mushya nawe ugomba kuba mushya kikanagira n'impindura amatwara yes harabana harabana njya nkurikira kuri Big Mind mu harusi nakubwiye ngo ari umukobwa mwakoresha ikiganiro mbona ni umukobwa ufungutse yego so ndabashima harabana rwose bafite imitekerereze ya 2022 tuvereye muri ba bantu bakiri muri 2019 na corona itaraza urumva hari ha abantu batazi ko corona ya naje arikumva so nawo bikoro yaraje yes pasare gukorora ore yawe yafashwe kera ro yafashwe kera muri so na agenda nagapfuka mu munwa niyo mahere so ariko noneho icyo nshimira imana mu byukuri hari abantu dufite kindi nashishikariza abantu tujye mu ishuri twike yego twohereza abana ku ishuri ikindi cyanyuma navuga mwigisha abana banyu ururimi rwanyu mu rugo yego ngira ngo hari wansuye ubona abana banjye bari kuvuga ikinyarwanda neza cyane rwose so kwigisha abana ururimi rwanyu bizatuma tudatumuco ariko noneho nitwigisha abana ururimi uzajya munaganira mu rugo mwishime ariko noneho hari urugo ugeramo ugasanga umuntu umusaza ntazi icyongereza ariko noneho umwana wavuga icyongereza gusa mu rugo nkuzabashaka umusemuzi mu rugo urumva yagiye gushaka umusemuzi hari nibyo amubwira ntiyumve neza ngiye muri community ndimo ubu ngubu ngenda mbibabwira kuko byazamura community yacu none ikindi navuga umuntu uzi indimi zirenze byira afite isoko rikomeye hano muri Amerika hari ndangiye isoko byaterwa n'isoko nose ntiwubatse umunwa wo nturu gukora kuri Big Mind ako kuko ku munwa niko katari sawa wubatse tenware kano kuko kubaka munsi y'izuru ntabwo bari sawa wubatse umunwa bro urumva ibibazo wambajije ya ni gutya bimeze ariko vraiment tuzamura iterambere rya community yacu naho batabyumva ariko 2023 2022 bagomba kubyumva yego ya kuko afite nta muntu ugize muri Amerika ngo abure kugura televiziyo azareba iki ikibazo azareba Big Mind areba Voice TV show yes ya ni nabyo hari iby'abantu narutse kubwira ngo birababaje kubona umuntu ashobora kuba kuva mu gitondo gera nimugwa ashaka kumenya makuru iriyo mu Rwanda mu Burundi muri Uganda muri Kongo n'ahandi ariko iriyo muri karitsiye atayaze so hari kende ni ryashyari nakubwiye buri abantu baturuka muri East Africa ni beza igihabaye ibyago ni babi mu byiza ubwo kukantu ushatse kuvuga iki ni beza bo mu byago yego pe baragutabara pe baragutabara ako mu byiza ntago nzishimira iterambere wagezeho ahubwo baraguhunga bro yanakoresha moye possible kugira ngo uje munsi kandi ntago abantu bazangana ko kantu sikeza ni turi kubishima se ntituri kubigaya so niyo mpamvu nasabye abantu kugira mwongere urukundo dore nk'ubu ngubu njyewe cano yose ishinzwe muri Amerika njyaho kuyireba ngira amahirwe yo kuyimenya nayimenya nkajya kuyisura bakora gute ni iki nabigiraho ni iki na kuko ni iki naba supporting ngira ngo hauri umpamagara narakubwiye ati gahunda murimo ngomba kuzi supporting so niyo mpamvu abantu bongera urukundo cyo nari nshatse kuvuga niki nshobora kubona Big Mind TV iri gucaracara muri telefone yanjye nkabona Voice TV show iri gucaracara muri telefone yanjye ngasimbuka nkajya kureba iz'Abanyamerika kandi noneho bari abantu bahara makuru bafite kandi agufitiye akamaro kuko ni abantu banyu bazi bikenewe muri community ariko noneho ugasanga yitambutseho ntashaka no gukanda kuri karakantu gatukura kandi gukanda subscribe bisaba iki nta kintu bisaba wabyishyurira ntiwabyishyurira nta n'umwanya bitwaye ariko noneho kugira ngo azakande subscribe bro ni ikibazo gikomeye cyane njara umuntu ambwiye ngo azakanda subscribe ariko yakunze ibyo nkora unatabikura nta azakora nawe nti that's cool nanjye nkeneye kugushimisha ngo bikunde nishimiye kuzabona warabikoze kandi warabikunze so ikindi nta n'icyo wakora ngo ushimishe abantu yego so ariko weho kora yego kora ugere kuri dreams zawe
nubwo abantu ijana bakureba nose twatangiye turebwa n'abantu bangahe ugashyiraho video ikamara nk'icyumweru cyangwa ukwezi iri kurebwa n'abantu 50 uri kubyumva ariko ubu ngubu ushyiraho video 1000 mu masaha 3 muri baba bava kure namwe nuko ko ntago mwapfuye kuza gutya gose nibyo ndi kukubwira 2014 niho hano nahereye abantu kugira ngo bajye kuri YouTube basacinge umuntu weho kandi uturuki wabo bro ni ikibazo gikomeye cyane ako ubu ngubu cyo dushimira Imana abantu mind yabo imaze gufunga ya ariko hari nabandi bantu nge hari umuntu wigeze ambwira ngo ngo mind ye ngo ntabwo icitse kuri ibigano by'ikinyarwanda so ngo mind ye ira advance cyane ku buryo byanga gukunda abagomba kureba ibigano by'icyongereza ntabwo ari by'ikinyarwanda so nari ngiye kumucira umugani y'ikinyarwanda wenda ariko zamubabaza ariko mu kinyarwanda cyiza uravuga ngo utazi yava ntamenya niyacya birumvikana ya utazi yava ntamenya niyacya weho niba udashyigikira bene wanyu n'iki gihugu kukizamo ntacyo kikumariye ya iterambere ryawe nawe ni nka ntaryo nta Brand ni opposite ya big mind nike busubana navuga tiny mind cyangwa small mind romba burani yabaye yo big hajyaho na down urari muri yo ari hasi araciriritse ya kandi buri azi ko ari umuhayi uri mbese ari hejo utavuga ikinyarwanda ukomeye ariko buri ari down ya buri yantekeza yuko uko byamera kose yaba arabakunzi wa big mind tv ndetse nabakunzi ba Voice TV show ibintu ntegeza ko byumvikanye babyumvise n'undi cyo tubasaba no kugira n'undi mudufashe twongere dukore twongere dutangire n'undi mwongere musubscribe kuri channel hanyuma tugume dukore ya reka dushimira babyumvise bagakora subscribe so ubu ngubu dufite feedback nziza cyane n'abari busure channel baraza kubibona na nibyo byadusubije mwimbaraga burya twabonye ko hari icyo tumaze muri community cyane so iyo chano bayigira gutyo mu cyumweru kimwe ukabona subscribers bagera muri 500,000 bisutseho so nuko hari cyo umaze muri community birumvikana yes ba reka tugushimire wakoze sorry ngasubira hari go yena ndaje yeah ba reka tugushimire kuba waduhaye umwanya wawe ukemera kutuganiriza mwakoze cyane Imana ibaho umugisha namwe Imana ibaho umugisha kandi noneho turi hafi yanyu anytime abakunzi ba big mind ya mushaka nzagaruke nkari biganiro byubuse senguzi nkunda gukora niba mushaka nzagaruke mu bishyira muri comment yes ndabizi ntaga abakunzi ba big mind bibadutenga koko nshaka kuzagaruka kuvuga kuri iki kintu cy'urukundo nakubwiye ko nkora muri community ndi umwe mu bakira impunzi rero nza amashyari menshi y'abantu ba hano muri Amerika ari abashya ari ibitekerezo by'abantu bashya baje ibitekerezo by'abantu baba basanze so ibyo byose ndabizi nabinyuzemo cyo gituma niteguye kugaruka kuri big mind kuko icyo mbereho ngiye no gusupportinga community nange ndabyizeye abantu bacu nizeye yuko uzagaruka ntabwo ukazukana turi na Kentucky naho Dutu yukare ukuntu hameze. Yes, reka ntago nasoza ntavuze kuri show iri gutegurwa. Yego. Tariki 15 z'ukwezi kwa mbere. BMP Awards. Icyo gihe Voice TV show tuzaba twicaye imbere. Tuzaza tuje kureba show. Ariko urumva tuzaza tuje gushyigikira abantu bacu ku gikorwa bateguye. Birumvikana cyane. Ya dushishikariza n'abantu mutore aba banyempano niko navuga abahanzi bafite amatalent atandukanye mu batore mujye kuri big mind asigaye mwoherezi imibare yabo bro muzamura aba bantu niba hari umuhanzi wagusabye kumutora mutore ntacyo bitwaye ntacyo kuwohereza umubare wa 51 hari icyo bitwaye yego yenamamaje unagakozeho nagerenda niwutse n'abantu no bamugana n'uburyo batora kuko gutora umuhanzi buri muhanzi afite nimero ye yego Mungu ufata ya nimero ye ukayohereza hari nk'umuhanzi uzaturuka hano nimero ye ni 51 mwagiye kuri Instagram mugakanda nimero ya 51 nkako ka wasanga ari nawe wasanga ari njyewe yego so numva ngo ujya kuri Instagram ya Big Mind TV ukohereza umubare
ubumuhanzi hanyuma ugukaba umutoye rwose gusa bikaba byiza ubanje wayifollowinga kuko ushaka gutora ako kantu ugasanga ryajwi ryawe riheze muri spam ntago turibonye ntago manza ufollowinge Big Mind. No, urangiza niba ari ngiyewe nimero 51 uhita ukanda rwose wohereza umuba wandike 51 ibintu bidatwaye ni isegonda aba bahanzi bacu mu basupportinge rwose murakoze cyane urakoze cyane Imana iguhe umugisha ariko nanshimira kandi nabakunzi ba Big Mind TV mbashimira ku bitekerezo mama mwaduhaye mbashimira ku mwanya mufata mutu mu karebigano dukora muri inshuti za kadasoka ibigano bya Big Mind TV byo nakagaruka ciao ciao ciao